Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Ikibuga cy'indege ni kimwe mu bikorwa remezo bikoreshwa hirya no hino ku isi. Ikibuga cy'indege gikoreshwa gihuza imigabane itandukanye hirya no hino ku isi. Ibihugu bidakora ku nyanja, harimo n'igihugu cy'u Rwanda, cyangwa bidafite gari ya moshi, byifashisha ikibuga cy'indege. Mu Rwanda hari ibibuga by'indege bitandukanye: Kigali International Airport cyangwa se ikibuga cy'indege cya Kanombe, ikibuga cy'indege cya Kamembe, ikibuga cy'indege giherereye ku Gisenyi, ndetse n'ikibuga cy'indege kiri kubakwa cya Bugesera. Kigali International Airport giherereye mu mujyi wa Kigali. Ni kimwe mu bibuga by'indege bikoreshwa cyane mu karere u Rwanda ruherereyemo. Kigali International Airport gikoreshwa ku rugero rwo hejuru cyane, cyane ko u Rwanda ruri mu bihugu bidakora ku nyanja, bituma urujya n'uruza ruva mu bihugu bigiye bitandukanye hanze y'u Rwanda rwiyongera. Ibi nanone byatumye Abanyarwanda cyangwa se abandi batuye mu Rwanda baba bagenda bava mu Rwanda bajya hanze, cyangwa se abakora ibikorwa by'ubucuruzi biyongera ku rugero rwo hejuru cyane. Kiri ku butaka bungana n'ibirometero kare 730. Kiri mu bibuga byiza kandi bifite ikoranabuhanga rihambaye mu karere u Rwanda ruherereyemo. Kubera ubwinshi bw'abagenzi, u Rwanda ruri kubaka ikindi kibuga aricyo cya Bugesera, kizaba kiri mu bibuga byiza ku mugabane wa Afurika. Iki kibuga rero giherereye mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Bugesera. Iki kibuga rero hateganyijwe ko kizuzura hakoreshejwe miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Dore ibindi bibuga bikomeye mu karere u Rwanda ruherereyemo, duhereye ku kibuga cya mbere kugeza ku kibuga cya 10. Ku mwanya wa mbere tuhasanga ikibuga cya Addis Ababa Bole International Airport giherereye mu gihugu cya Ethiopia. Ku mwanya wa kabiri tuhasanga Jomo Kenyatta International Airport giherereye mu gihugu cya Kenya. Ku mwanya wa gatatu tuhasanga Julius Nyerere International Airport giherereye mu gihugu cya Tanzania. Ku mwanya wa kane tuhasanga Kigali International Airport giherereye mu gihugu cy'u Rwanda. Iki kibuga cya Kigali International Airport cyubatswe guhera 1956 kugeza 1960. Ku mwanya wa gatanu tuhasanga Entebbe International Airport giherereye mu gihugu cya Uganda. Ku mwanya wa gatandatu tuhasanga ikibuga cya Moi International Airport giherereye muri Kenya. Ku mwanya wa karindwi tuhasanga Kilimanjaro International Airport. Ku mwanya wa munani tuhasanga Goma International Airport giherereye mu gihugu cya Congo. Ku mwanya wa cyenda tuhasanga Bujumbura International Airport giherereye mu Burundi. Ku mwanya wa 10 tuhasanga Abeid Karume International Airport giherereye mu birwa bya Zanzibar. Ibi rero ni ibibuga by'indege bya mbere biherereye mu karere u Rwanda ruherereyemo. Mwakoze kudukurikirana, mwari kumwe nanjye Bikorimana Noel. Cawu cawu.